bariye ibishyimbo, umutwe wa se guteretse mu nkono y'ibishyimbo, bamutemaguye amaraso guzuye mu nkono y'ibishyimbo. Noneho abana babiriye bahise bagwara ikibazo cy'ihahamuka, barabiriye inkono yuzuye amaraso, ibishyimbo barabirya. Ubona icyo kibazo cyaragiye kiza gute nyuma y'ibyo ngibyo? Byagiye biza gute? Byagiye biza ukabona umwana yaza aratekereza ibyo yabonye muri iyo nkono y'ibishyimbo, ugasanga ubwenge ubwonko buri gutakara bunyine bukagenda gutyo. Uyu munsi yumva babyitsaho bagavugaho, uyu munsi yumva babyitsaho bigaruka mu bitekerezo byabo. N'ubu barabivugaga nyine, uriya muhungu niwe ukunda kubivuga uriya. Nanjye nagize ihahamuka, namaze nk'imyaka itatu ntagamba, ntago nagambishaga igitsina gabo yuko navugaga yuko ari cyo kimpfakazi, ntago nakivugishaga. Aba ni bo bonyine bariye kuri bya bishyimbo? Bano babiri. Shuti za Afrimax TV ndabasuhuje kandi nizere ko mumeze neza mu byo murimo byose. Muri kumwe na Ngabo Jean Pasteur. Ka kazi kenshi kandi gakomeye dufite umwaka dukomeje gukora. Uyu munsi twaturi mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Gakenke. Ngira ngo murabibona ko iyi misozi atari iy'ahandi uretse mu majyaruguru y'u Rwanda, ahantu tuzi yakunze kuba imisozi miremire. Aha tuje rero ni mu murenge wa Gakenke turi, tukaba tuje gusura umuryango. Umuryango wahuye n'ibibazo bikomeye cyane nyuma y'uko bishe umubyeyi wabo, papa mu muryango, ndetse bikaza kurangira abana bariye ku mubiri w'umubyeyi wabo. Ibintu byaje kubatera ihungabana rikomeye cyane kugeza uyu munsi, bakaba bagize uburwayi bukomeye cyane batewe n'iryo hungabana ry'ibyabaye mu muryango wabo. Niyo rero tugiye kureba aka kanya, tukabasura, tukabaganiriza, tumenya uko byagenze. Reka tugende tugereyo tuganire ndetse twumve uko byabagendekeye. Bite? Wihe kamaho. Aga! Wihe kamaho. Inshuti za Afrimax TV, nkuko nabibabwiye twageze muri wa muryango, twaje gusura abagize ibibazo mu myaka ishize, bakica papa wabo, ndetse bikaza kurangira n'umutwe we bawushyize mu nkono bari batetse, ndetse bamwe bakaza kuryaho, nyuma bikaza kugira ibibazo ku muryango, cyane cyane ku bariye kuri ibyo bishyimbo byari biri muri iyo nkono yashyizwemo uwo mutwe w'umubyeyi wabo. Turi kumwe rero n'umuryango ahangaha, niwe tugiye kuba tuganira muri aka kanya. Mwiriwe neza mama? Yego. Makuru? Ni meza. Murakomeye? Yego. Bite? Ni byiza. Makuru? Ni meza. Murakomeye? Ndaho. Mama, witwa nde? Nitwa telefone ya nyiragukura. Ya? Telefone ya nyiragukura. Telefone? Yego. Bite? Wowe witwa nde? Yankurije Manuel. Imyaka ingahe? 25. None urabigerageje. Hanyuma mama, amateka y'ibyabaye ahangaha twayumvisheho, ni mpamo ni kuriya byagenze, nari ntangiye mbivuga. Ni kuriya byagenze. Byagenze gute ubundi? Ubundi abacengezi baraje bica umugabo wanjye, noneho ubwo tuhageze dusanga araryamye amaguru gari kureba hino, ndebye nsanga bamushyize mu nkono y'ibishyimbo yari yuzuye, umutwe bawuterekamo, noneho ubwo abana urumva ntabwo bari bazi ubwenge neza, baragiye bakoramo barabirya. None ubwenge bwabo nenere ukuntu bwabaye bwakuze buri gucuracura kubera iyo mpamvu. Hanyuma ibyo bintu byabaye mu wuhe mwaka? Ni ryari niba wibuka? Ni mu bacengezi aba ba nyuma, ntabwo ari aba mbere. Ni abacengezi. Nge twabaye aho ngaho, umugabo yari ari hano. Noneho ubwo hari ahantu twararaga nko ku mugoroba, noneho aravuga ati uyu munsi njye ntago ndava aha ngaha, n'aba bana baravuga natwe ntago turava hano. Noneho njyewe nkavuga nti mwabana mwe murarara hano muri gukora iki? Noneho ubwo umugabo babaye aho aguma aho ngaho, noneho ndavuga nti aba bana babuze ngo barara hano ko nabo ko umutima gwarangyaga, ndavuga nti ndabasigira umwana mutoya manze ntago baramurarana hano, ndi kugira ngo bankurikire aho twararaga. Ubwo rero
barariye bamaze kurya ubwo noneho wa mwana naye namusize noneho barambaza ngo bana ni gubuje nanje nkababwira nti ngiye ntago ndajya ibiryo by'inzara y'umunsi gumwe ntakirantwara ubwo barariye bamaze kurya nje ubwo nagiye aho twabaga twararaga waraga ku mukecuru kimutararaga hano Nizo wararaga hano bararaga bari kudutera nyine. Twarabimenye bandikaga urupapuro yuko bazabitwica. Ubwo we ageze haravuga ati ngiye ngomba kurari wanje n'abana ngo nabo bararaharara. Nge nkavuga nti mutaharara bakanga. None ubwo rero nakoresha uburyo bwo kubasigira umwana n'uyu nari impetse. Ubwo rero bwije bamaze kujya ubwo nambasize umwana arabaherekeza baramuzana umwana we yanga kurara yo arongera aragaruka ageze hano ngo nibwo akaciranye nabo baravuga bati umugabo nitumufatira hanze araducika baretse aja mu nzu bagiye mu nzu rero nibwo ngo bamubwiye ngo kingura yanga gukingura kingura ngo kingura komanyoko ubwo bageze aho urugi ngo hijya bararwishe n'urugo mu gikari bararukuye n'urugana mu mbere bararukuye nuko bahita bamusanga mu mbere none ubwo nibwo bamwishe bamutereka mu baca umutwe bawutereka mu bishyimbo ubwo rero duhinguye nko mu gitondo dusanga urugi barumenye dusanga amaguru gari kureba hino turebye dusanga umutwe guteretse mu bishyimbo aba bana bo bari batoya bo uwabikoze babye barabijya babikoramo ntabwo babonye ko papa yapfuye nyese umwana mutoya hari byaza abagazi uyu ari muto n'uriya yari muto umuntu wari uriya niwe wari uza kenge n'uriya mukobwa nabo bo bari batoya ubwo rero abantu nibwo bakatse baraza ngo baje gushingura icyo gihe nta bashinguraga n'uwashinguraga baramuhanaga ubwo rero batashinguraga mu ntambara se barashinguraga abacengezi bari kuvuga bati bari gushingura umukada baravuga yuko twe turi abakada bo hakujya hano urumva rero n'abashinguye barabahanye ubwo rero bamubahanaga Nk'abacengezi ubwo rero nibwo bamushinguranye n'umutwe mu isafuriya n'ibishyimbo byuzuye kugeza n'isaha aba bana babibonye bahise baba paradiso mwafashe umurambo we muwushyira mu isanduku mushyiramo n'ibishyimbo isanduku se yari ihari nta n'ikirago cyari gihari yuko ibintu byose bari babisahuye n'ibirago bari babijyanye n'intebe nk'izi bari bazijyanye uretse inkosha y'umwana niyo nasanze ku gitanda nta kintu cyari kiri muri iyi nzu ibindi byose bari basahuye byose kuki mwafashe umurambo mukawushyingurana na ya nkono y'ibishyimbo byose nese ndabizi njyewe ubwo njyewe nari numiwe nta nakivuga ntabwo mbizi ibyo barabikoze barawushinguye ntabwo ndi kubesha n'inkono y'ibishyimbo ninde wazanye icyo gitekerezo niko bisanzwe bigenda mukada ntabwo bigenda ko nuko nyine ubwo bari abagome nk'abo nibwo bakoze nyine bamutabika mu nkono niko nabibonye nyuma ntabwo wabajije igisobanuro cyabyo ntabwo nigeze mbi nese nenda bazandi nenda baza abacengezi ko nta bari bari inaha nenda bazandi hanyuma watubwiye ko mwari mumaze igihe mugenda gucumbika ahandi hantu bajya gucumbika ahantu twawe baragiraga bakasese ku rupapuro hariya ngo bazabica n'igi ryose bari mare ngo dukorana n'abakada hano hakurya ari abacengezi babyanditse bababwiraga ko babahora abakada ni agace ubwo ngubwo abakada icyo gihe bari abantu bakomeza abaga bari hano hakurya bose ngo ari abakada hakurya hehe ku karere ku karere hari akarere ka icyo gihe kari gakenya ubwo kuri uyu musozi wanyu hapfuye abantu benshi muri ubwo buryo harahari bagiye barabica hanyuma icyo gihe abana bari bazima bameze neza nta kibazo ari bazima bose gutya utwabonye babiri bafite ikibazo gikomeye icyo gihe banganaga gute buriya yari afite nk'imyaka irindwi uriya mukobwa nawe uyu nguyu nari muhetse afite nk'imyaka ibiri
Hanyuma uriya w'imyaka 7 yari umwana ubasha gutambuka agenda anavuga. Yaravugaga aragendaga ari umukobwa mwiza rwose nta kibazo. Hanyuma ubu ngo bafite ikibazo gikomeye biragaragara. Kino kibazo watangiye kukibona ryari byaje gute? Ikibazo abana bafite byaje gute byatangiye gute? Byagiye biza buhoro buhoro uko bakuze bagakura bari kuhura n'ibibazo ibindi nk'ibyo. Babona mbese nk'ubu ngubu leta yarazitemye n'urutoki. Uyu nguyu byarakuririje akaza aravuga ati kubona barishe papa none n'urutoki rwacu bararutemye ubwo bikaziramo gutyo nyine ntihahamuka mbese muri make. Ndabibona. Hanyuma uriya wavugaga kugenda kuvuga byaje kugenda gute kugeza ubwo atabasha kuvuga na gato? Uriya mukobwa wavugaga yarazaga yaragwaye akaza biraziramo akagwarira ko ntavuge ntago yavuze akarembe. Wagaceceka gusa ntavuga. Agaceceka ikintu yavugaga ni uguca inguni gusa. Guca inguni? Guca inguni ni iki? Akaza yagira ngo kuva icyo gihe bakimara kwica papa we ubwo byatangiye. Ntago wenda wagiye nko kubavuza cyangwa se ngo ubaze amakuru? Nagiye uriya mukobwa namuvujije nemba bamuhaye ibinini arabyibuha akaza arabura uko agenda muri abo arabimwima n'ubundi yarabyibishye ku buryo atakwemera. Amwima ibinini we yaravugijwe nemba. Ubwo se bari bamuvuye iyo ndwara ibyo binini byo kumuvura? Bamuvuraga uburwayi bubana n'ubumuga bwo mu mutwe nka kuri hari kubwejagura ari gusakuza. Ariko mbere yari umuntu uvuga ugenda kandi uzi ubwenge. Yavugaga kandi yari azi n'ubwenge. Nonese icyo gihe bakubwiye ko ntabwo bakubwiye icyatumye ubwenge bugenda kuvuga bikagenda kandi yaravugaga? Navuze yuko ubwenge ubwonko ari bukeya mu mutwe butuzuye uko bavuze. Ese koko nimpa mbere yaravugaga neza? Koko mbere yaravugaga ariko igize imyaka 7 avuga ari umukobwa wirukanka mwiza yari incuke nta kibazo. Hanyuma nta muganga n'umwe wabara kubwiye ati impamvu byasubiye inyuma ni iyi? Bambwiye yuko ubwonko buba butari butuzuye neza niko bambwiye. Noneho nyuma yaho kwa muganga barambwiye ngo nze ndi bari kumbwira ngo naye ngo nze ndamugaburira amagi ya buri gihe n'umuceri wa buri gihe kibikoze koko naraje ndabikurikiza pe. Noneho atangira kugira akengeho bukeya akaza ari araje no mu isoko. Noneho bigeze nyuma bamaze gutema ruwa rutoki bya bindi yaryaga barabibura by'imiceri n'amagi nkuko arongera biziramo kuri yari bita bikomeza kuriya. Hanyuma ntabwo uherutse kumujyana kwa muganga wenda ngo barebe ikibazo cy'uko bimeze? Ntabwo mperuka kumujyanayo. Mperuka y'icyo gihe bari bamuha ibinini akabyibuha nuko barabihagarika. Hari ubwo ngubwo afite nk'imyaka ingahe ubu ngubu? Bavuze 31. 31 minini afite. Niki gituma utamujyana kwa muganga wenda ubu ngubu barebe ikibazo afite uko kimeze? Ubu ngubu namujyanayo ariko noneho rero mbaga n'umwe mu rugo. Na dogiteri buriya yamwandikiye n'ikarita ayishyira mu cya mbere cy'abamugaye avuga ati nibamuha ubufasha benda wamujyana n'indera. Ntabwo angezeho ntabwo nigeze mbona. Utamugeze kwa muganga none? Ni indera bari hasigaye nemba bari baramuvuye bari kuvuga ngo barananiwe hasigaye kuja indera. Mbona rero kugira ngo nje indera ndi umuntu umwe mu rugo ngaho unaje indera gute? Nuko ndekereye. Abuze n'ubushobozi bwo kugerayo. Hanyuma uyu musore we wamwitayeho ute we ugeze ujyana? Oya, uyu we nta nigeze muvuza. Ubu se ubona afite ikibazo gikomeye? Naragifite ahoraga ari kwirukanka akagenda mu misozi. Niba nk'ubu ari kuvuga ko azaje n'ikibungo yigeze no kugendera n'ikibungo n'amaguru avuye hano bamufatira ishorongi. Yigeze ishorongi ubwo yajyaga he? Ndumva wari ugiye se waragiye kwa mama ikibungo n'amaguru udoma wagiye ikibungo? Oh yarata ugarukiye
Ngira. Ishoronje. Ishoronje. Icyo wagarukiye ishoronje? Byagenze gute? Aho nari ngiye gusura. Ugiye gusura nde? Ugiye gusura nde? Abantu. Bande? Ufite n'inshuti? Ucyo rugiye n'amaguru? Nabuze amafaranga yo guteka. Wari wasabye uruhushya? Yari wabivuze? Kitari wabivuze? Nuko yarifashe we aragenda atavuze. Nabibwiye n'iki ko yagiye? Abantu ba polisi yaramufashe ninjoro. Ni polisi yamufashe? Shirangi noneho yageze yavugaga umudugudu wina. Nahavuye bagahita bahamagara inaha rero bagahamagara n'abaruberano bagahita bareba bagasanga ntawe uri hano tukamenya ko ariwe wagiye koko. Niba bamufashe inshuro nyinshi. Aha bagenda. Ntabwo ari imwe bamufashe. Agenda atavuze buri gihe. Birya agenda atavuze. Hanyuma ubona w'ikibazo afite kimeze gute ukurikije uko umubona n'uko mubana? Nyine nawe ikibazo ni icyo mu mutwe. Umutwe we nawe ntabwo ari shashi kubera yuko icyo umubwiye, iyo umubwiye ikintu ntabwo akemera, abonaga ko ntabyo uri kumubwiramo nyine agakora ibye. Mbega ibyo umubwiye si ibyo akora? Nakoreye umwijima. Kuki utagiye kwa muganga we ntabwo? Aya, we ntabwo namujyanye kwa muganga kubera yuko nta n'igihe akunda no kuba mu rugo, buri gihe ahora ari kugenda rega. Aba yagucitse yagiye. Ubwo ajya agenda akarara no mu misozi? No mu binani. Hambere namukuye irika mu buga yikoreye ibifurumba by'imyenda mu mufuka. Kibikoze ubwo mbonye aho imyenda ayishyira ku musozi, imyenda narayizanye, nuko hasize nk'iminsi ibiri mbona aragarutse. Icyo gihe wafashe imyenda urayizana warasigara? Yanze kugukurikira? Ni namubuzi yari. Wabonye imyenda gusa uramubura? Ubona ari iki gituma akunda gufata umwanzuro wo kugenda akabasiga hano atanavuze? Ni ukugira nk'ihahamuka, niko mbibona, ihahamuka rituma yahaguruka. Mbese yumva yagira ngo umubwire neza gusa, ndakubwiye ko ahita ahaguruka iyo abonye n'ikintu kimubangamiye kibi, ntabwo yumva yahaguma. Waba waraganiriye cyangwa se warahuye na ba bantu baganiriza abantu bahuye n'ibibazo by'ihungabana, bakareba niba aba bana koko bafite n'icyo kibazo cyo guhungabana? Ntabwo nari nahura nabo ngo baze bamuganize. Wenda se mujya mugira umwanya wo kuganira nawe cyane? Uyu se aba ari hano se? Ntabwo aba ari hano. Ubu no ku mugabo urajya kubona njye kubona mbona yagiye ntimyirirwe yanyuze. Nta na rimwe mujya mwicara ngo umuganirize umubaze amakuru ye, umubaze ibyitekerezo? Amakuru yose aba yayemeye, nibyo amubwiye ntabwo abyemeraga. Akora ibyo, akora ibimujemo. Nabonaga yitonze cyane. Akoraga ibimujemo. Hanyuma rero mubayeho gute hano, ubuzima byifashe gute, n'aba bana barwaye gutya? Tubayeho nabi kubera yuko buriya ugwajije iyo myaka yose nk'umurwayi umeze kuriya n'uyu, kandi uri kubona ubwo ntagahinga neza, nta kintu nabona nagira nyine, ubwo ntakigenda. Tubayeho nabi. Nibura se ngo yagerageza kujya hari uturimo akora mu rugo? Iyo abishatse arayikora. Iyo ativumbuye. Hanyuma ubwo ngubwo nk'iyo yatorongeye gutyo cyangwa se yivumbuye gutyo, bigenza gute kugira ngo umufashe gucururuka cyangwa se ntibishoboka? Kugira ntese aba iyaje hari igihe mubwirega nti akunda kuvuga ngo ashaka kujya gusura mama ikibungo. Yego. Ubwo iyaje ndamubwiraga nti wowe guma aho ngaho, nzagushakira umuntu, nzamuha amafaranga amushakire n'umuntu akugezeyo, ndi kugira ngo acururuke. Yabona kwa kwezi navuze kurashize atagiyeyo, ubwo niho afashe akagenda mu yindi misozi. Yagaruka akavuga ngo naramubeshe. Yee, kubika kubwira. Nicyo mupfa mbere. Akunda kwa nyirakuru cyane. Arahazi se cyangwa? Arahazi yagiye ariko ntago yamenya amayira. Nuko agenda n'amaguru.
Hanyuma ni gute aba bana bombo bakurikirana rero mu buryo bwo kugira ngo wende ubuzima bwabo burusheho kumera neza n'ibibazo n'ibibazo bahuye nabyo bikatuma bamera gute? Aha nini ni bya bibazo by'umutekano muke ya nari twari dufite hano nyine wo kwicwa wo kwica se neneho urumva buri umwana urakura agakura afite se nundi agakura ari kubona se barabigenjeje kuriya azakura afite ikintu ku mutima ntago azakura ameze neza ubwo yakura ameze neza kubera yuko ngo hari igihe yavugaga ngo yabaye mfite papa ngo baba nguriye ibirayi yabaye mfite papa ngo baba nguriye agaceri uri kubyumva none ubwo hagataho ku mutima ntago hari ikintu buri umwana ufite se n'ufite nyina ntago ari kimwe ufite se ntago ari kimwe. Aba nibo bonyine bariye kuri bya bishyimbo bano babiri aba buriye bari abo bari bakuze ntago babiri ese uri kubona ari kimwe nego n'ubwo bahungabanye uri kubona ari kimwe nabo bafite ihungabana ntihungabana ryo kubona icyo gihanga mu bishyimbo birumvikana. Hanyuma mama katugane ku musozo w'ikiganiro cyacu n'icyo wabwira abadukurikiye muri aka kanya. Yewe nara uriya mukobwa utaga uri hasi wagwaye muganga yamuhaye ubufasha yamwandikiye ikarita ayishyira mu cyiciro cya mbere avuga ati uyu mukobwa bazamuhe ubufasha bwo kumuganisha indera none njyewe indera nabonye yuko nta bufasha mfite none ubwo narekeye iyo ntago nagiye indera ubwo rero buriya byaranyubiye none ndi gushaka ko bampa ubufasha bwo kugira ngo ndebe ko nafasha bano bana nkareba ko nagera n'indera. Hari icyizere wenda abaganga bagwaye ko baramutse bageze kwa muganga bakira cyo barakimpaye nyine hari basigaye ni indera bari banyohereje buriya mukobwa ariko naho ubonane namuhuza ubonane namuhuza kubera ko ahora mu misozi iyo ngiyo nta nubwo sinzi n'igitumye ari hano ariko ubona nawe yakira ntabwo wese nawe wakira uyu nguyu uko ari ntabwo ari nk'uriya mukobwa niwe byoroshye cyane mbese we ntuhari kubibona kubona ari kimwe. Sasa rero mama murakoze cyane kambashimire n'umwanya muduhaye mukemera no kutuganiriza nshuti za Afrimax TV nk'uko mwakurikiye iki kiganiro twaganiraga n'uyu mubyeyi ndetse n'umuryango we mwumvishije ubuhamya bw'ubuzima banyuzemo ibyababayeho ni inkuru iteye agahinda ndetse iteye n'ubwoba yanagize n'ingaruka ku bana bo mu muryango mu buryo bugaragarira buri wese ubibonye uretse na bano babiri ndetse n'abakuru nabo byabagizeho ingaruka n'ubwo wenda bitari ku rwego rw'aba ngaba ndetse n'umubyeyi nawe biraga birumvikana nyine kuko ibyamubayeho ntago ari ibintu bisanzwe icyo nta kindi twakuretse kubihanganisha ndetse no kubafata mu mugongo nyine mu buzima bahuye nabwo ndetse no kubakomeza uwabishobora yababa hafi ndetse akabakomeza ubuzima bugakomeza kamashimwe mwese mwanya natwe muri iki kiganiro ndetse mukakurikira buri munsi Afrimax TV nkomeza kubwira n'abadukurikiye bwa mbere gukora subscribe tugakomezanya mwari kumwe nanjye ngabo Jean Pasteur.